Igitondo cyiza kuri mwese. Tugeze ku itariki ya 15 y'ukwezi kwa 12 2025. Tugiye gusoma igitabo cy'Itangiriro cya 46, kigizwe n'imirongo 34. Reka mbabwire ngo reka dushyire imbere gukiranuka gusa. Iki gice kigifite umutwe w'amagambo ugira uti: "Yakobo ajya muri Egiputa." Umurongo wa mbere: Israel aragenda, ajyana ibyo atunze byose, agera i Berisheba, atambirayo ibitambo Imana ya se Isaka. Umurongo wa kabiri: Imana ihamagara Israel mu iyerekwa rya nijoro iti: "Yakobo, Yakobo." Aritaba ati: "Karame." Umurongo wa gatatu: iramubwira ati: "Ndi Imana, Imana ya so. Ntutinye kumanuka ngo ujye muri Egiputa, kuko ariho nzakugirira ishyanga rikomeye. Umurongo wa kane: Ubwanjye nzajyana nawe muri Egiputa, kandi ubwanjye ni njye uzagukurayo, kandi Yosefu niwe uzahumbya amaso yawe. Umurongo wa gatanu: Yakobo arahaguruka, ava i Berisheba. Abana ba Isirayeli bajyana na Yakobo se n'abana babo bato n'abagore babo mu magare Farawo yohereje kumuzana. Umurongo wa gatandatu: bajyana amatungo yabo n'ibintu byabo baronke mu gihugu cy'i Kanani, bajya muri Egiputa. Yakobo n'urubyaro rwe rwose rujyana nawe. Umurongo wa karindwi: abahungu be n'abuzukuru be b'abahungu n'abakobwa be n'abakobwa b'abahungu be n'urubyaro rwe rwose rujyana nawe muri Egiputa. Amazina y'urubyaro rwa Yakobo. Umurongo wa munani: aya niyo mazina y'Abisirayeli bagiye muri Egiputa: Yakobo n'abahungu be. Imfura ye ni Rubeni. Icyenda: bene Rubeni ni Enoki na Palu na Esironi na Karumi. Umurongo wa 10: bene Simiyoni ni Yemuweli na Yamini na Ohadi na Yakini na Sohari na Shawuli, umwana w'Umunyakananikazi. 11: bene Lewi ni Gerishoni na Kohati na Merari. 12: bene Yuda ni Eri na Onani na Shera na Peresi na Zera, ariko Eri na Onani bapfiriye mu gihugu cy'i Kanani. Bene Peresi ni Esironi na Hamuri. 13: bene Isakari ni Tola na Puwa na Yobu na Shimuroni. 14: bene Zebuluni ni Seredi na Eloni na Yahileli. 15: abo nibo bene Leya yabyaraniye na Yakobo i Padanaramu, kandi babyarana n'umukobwa Dina. Abahungu be n'abakobwa be bose ni 33. 16: bene Gadi ni Sifiyoni na Hagi na Shuni na Siboni na Ela na Arodi na Areli. 17: bene Asheri ni Umuna na Ishiva na Ishivi na Beriya na mushiki wabo Sera. Bene Beriya ni Heberi na Malikiyeli. 18: abo nibo bene Zirupa Labani yahaye Leya umukobwa we ho indongoranyo. Abo nibo yabyaranye na Yakobo, ni abantu 16. 19: bene Rasheli muka Yakobo ni Yosefu na Benyamini. Yosefu yabyariye mu gihugu cya Egiputa Manase na Efurayimu, ababyarana na Asenati umukobwa wa Potifera, umutambyi w'umudugudu wa Oni. 21: bene Benyamini ni Bela na Bekeri na Ashibeli na Gera na Namani na Ehi na Roshi na Mupimu na Hupimu na Arudi. 22: abo nibo bene Rasheli yabyaranye na Yakobo, bose ni 14. 23: mwene Dani ni Hushimu. 24: bene Nafutali ni Yahiseri na Guni na Yeseri na Shilemu. 25: abo nibo bene Biruha Labani yahaye Rasheli umukobwa we ho indongoranyo. Abo nibo yabyaranye na Yakobo, bose ni barindwi. 26: abantu bose bajyanye na Yakobo muri Egiputa bakomotse mu rukiryi rwe, utabariyemo abakazana ba Yakobo, bose bari 66. 27: abahungu ba Yosefu yabyariye mu gihugu cya Egiputa ni babiri. Abantu bose b'inzu ya Yakobo bagiye muri Egiputa bari 70. Yakobo na Yosefu babonana. 28: Yakobo atuma Yuda imbere ye kuri Yosefu ngo amuhe inzira yo kujya i Gosheni. Bagera mu gihugu cy'i Gosheni. 29: Yosefu yitegura igare rye, arazamuka ajya gusanganira se Isirayeli i Gosheni. Aramwereka, aramuhobera, begamiranya amajosi, aririra ku ijosi rye umwanya munini. 30: Isirayeli abwira Yosefu ati: "Naho napfa nibyo bizi, ubwo nkubonye nkamenya yuko ukiriho." 31: Yosefu abwira bene se n'inzu se ati: "Ndagenda mbwire Farawo yuko bene data n'inzu ya data bari mu gihugu cy'i Kanani bansanze." 32: kandi ko ari abashumba, kuko baragira amatungo, kandi ko bazanye imikumbi yabo n'amashyo yabo n'ibyo bafite byose. 33. Nuko Farawo n'abahamagaza akababaza ati: "Umwuga wanyu ni umuki?" Muzamusubiza ati: "Abagaragu bawe turagira amatungo twahereye mu buto bwacu tugeza n'ubu, twebwe ubwacu na ba sogokuruza. Muvugire mutyo kugira ngo muture mu gihugu cy'i Gosheni, kuko umushumba wese ari ikizira ku Banyegiputa." Iki cyari igice cy'Itangiriro cya 46. Reka tubabwire ngo gukiranuka abe ari byo mushyira imbere. Turabakunda, mugire umunsi mwiza.